ni nkiza ya meyibure tukaba umuranga mu gihe mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha imitunganyo itimukanwa haba amasambu ibibanza amazu n'ibindi uyu munsi rero tuyabereye mu karere ka kicukiro umurenge wo ni uwa gatenga abantu batahazi neza ni hagati ya kicukiro ndetse na gare ya nyanza hakora ku muhanda munini ujya i bugesera hano hafi ya gare ya nyanza ni ikibanza kinini uko gifite metero kare ibihumbi bibiri n'ijana kikaba kigurishwa ni ahantu heza hari muri eri kabiri wahashyira hoteli wahashyira aparitema kuko nta gikorwa na kimwe kitahabereye ukurikije ubwiza bwaho habiranye na buri kimwe cyose gishoboka ndetse n'amazu y'ubucuruzi yahajya nk'uko uri kubibona ni ahantu heza heza ariko nk'uko uri kubibona ni ahantu hari kubakwa mu buryo bwiza kandi bujyanye n'igihe nk'uko nari kukubwira ngo ni ikibanza ariko ni ikibanza kirimo n'amazu ushobora guheraho uvugurura kugira ngo ubone kuba wahubaka ibijyanye n'ibiri mu bitekerezo byawe ni ahantu heza nk'uko ukomeje kugenda ubibona kandi ni hanini duhamagare kuri zeru karindwi umunani umunani mirongo itanu mirongo inani na kane cumi na gatanu iyi nimero uboneka no kuri watsapu aha hose uri kubona rero hari muri iki kibanza nakubwiye gifite ubuso bw'ibihumbi bibiri n'ijana aha hantu rero nkubutse ko ari mu murenge wa gatenga akarere ko n'i kicukiro ku muhanda uva kicukiro santire ujya kuri gare ya nyanza ni ahantu heza nkuko uri kubibona hakora ku muhanda munini nkuko kubwira urabona ari ku muhanda munini iki kibanza gikora ku muhanda munini ni ahantu heza buri wese yakwishimira gushora imari akunguka sa mazu yonyine rero si ibibanza byonyne twa dufite twa dufite amasambu akora ku mazi obantu bakeneye umusingaafite umushinga ubuhinzi nubworoziftmaatanukaye amasamba umui mu uure amui wa kigai fite umushinga eekyeukraugendon zero karindwi munani munani mirongo itanu mirongo inani na kane cumi na 15 ikindi nba utakasbsrb tugufitiye ahantu rero haragurishwa miliyoni magana atatu z'amafaranga y'u rwanda murakoze mukomeze kugira ibihe byiza